Job nanjye narebye, man, umuziki uhora na korari gusa neza. Njye no twese Sha man, ni danger nyine, ntabwo biba byoroshye nyine, ariko usigaye bibyara. Ariko ni ukujya guhiga n'umuntu akajya areba ko bivamo. Impeshyi yaje, man, impeshyi yaje. Uba ufite agapiki ntubura akazi. Utagafite, ntabwo ufite, ariko mfite agatiyo konyine gusa, ntabwo nzakora. Sawa, ntayo ndaje ko duhita muvugisha. Sha, ni ibisazi nyine, ndagaruka. Basa muri twese. Fresh, man. Biracamo. Amakuru? Amakuru ni meza. Noneho ndabona mwaje hano ku ndege, sibyo? Twabuze akazi, man, kuva tubone kugeza izi saha. Basigaye ngo mwe mfite gahunda se? Ndi mu mfite gahunda. Gahunda irahari, ngiye gahunda ndayifite. Ah, ni bibi ibi 400. 400. 400 we! Noneho n'ukuntu akazi uraba kabuze. uyafashe ndagasa. Ahubwo Wahita ahubwo wica uyu niwe umuzungu. iyi niyo niga. Murabure nyine bizima, yumve niba biri buvemo nanjye cyangwa ndabure nanjye ntabirenze. Mwebwe mufite gahunda ni ikimere kumva. Twe turayifite nyine twese. Ni ukugenda nyine ugapfubura ikimere kishyushye. Iyo gahunda. Niba ufite gahunda, urakumva? Nta kibazo cyavamo. Reka ntacyo, ni ukugira uwo amafaranga yawe gusa wikomereza. Ni muzima so. Oh. Nangahe? Ni 400, wongera ugatuma komisiyo y'ibihumbi wenda. Ariko ikibazo Akanya batuma kine nyine kano kanya. Ikibazo 400 ntabwo yakuvuza rero, wenda haba hari nk'ikigwara arwaye, ariko ntacyo, tugende wenda tugereyo tuvugane, wenda arandabura. Kamza nawe ufite amayinite? Amayinite se sha, ni amayinite. Twakenye, man, twabuze akazi, ngo turabona amayinite. Kandi mbanze nyagure ndebe muvugishe. Banza. We banza wagure muvugishe, noneho Ayanjye dore yanashize. ndagura nyine. Ni ibintu bita byikora wacu, ni ubundi Ariko tukamanuka nyine twica mwumve. umuzungu. Ndebe ko nabona ibiceri. Ni ugupfubura, ntabwo ari ibyo kugira. Nese si ubizi, hari ukuntu uteka ibijumba bikanga gushya ugahindura inkono. Oh. Ubu ni ugupfubura nyine, yarapfubye. Afite ibigabo bimupfubya nyine. Nyine afite nyine boss we nyine, ni uru boss runini ruri aho ngaho nyine. Ibigabo. Ese n'abantu nabo barapfuba? Nzi ko bapfuba wenda nk'ibiryo cyangwa se n'ikindi kintu. Ese mabuja, mumeze mute? Wa mutipe umwe nari mubonye. Mubwira uti niba ngombwa n'uwa kabiri araboneka. Ni babiri nyine, bari babiri. Amarangamuntu, ufite amarangamuntu? Iyanjye se ko iherwa n'icyenda, urumva ndanashaje. Afite irangamuntu na bose azifite. Reka mbwira. Barashyushye rwose. Ni n'abasore n'igi ikibazo mabuja, ahubwo kanze babwire ko bimeze. Bitembaza akanya. Okay, sawa, narebe kanze turebe. Sawa. Yarakumvikana. Mesange manze mukanda akanyenyeri rwose na Oya, ni ukugakanda byose kuko do nta n'ivumbi ryagiyemo ngo riravamo. Cyari kine boss. Mubanze mudiringe mbere y'ubanza nimba ari Umva se bizima. Shaka babiri, man. Nyine. Babiri nta kibazo. Oya, twe tubanze tugende. Babiri bose si twese icyarimwe. Na oya, na Twe tubanze undi mumeri tudiringe. ni abameri babiri. Ni ameri babiri. Tugende tubanze tudiringe n'uwo. Hariya man turaca gutya. Turaca hano, twe tugende tubanze tudiringe. Ufite gahunda? Njye mfite gahunda. Unsebye. Tugende atananakanda akanyenyeri kugira ngo ubyemere, ariko Ubwo nusanga tugende ugakanda. kagiyemo ivumbi Oya, Tugende cyangwa se urabyihangana. uraza kuntora mu kanya, nanjye tugende cyangwa mbe nsigaye hano. Oya, n'umunega araba asigaye. Nubu usigaye nawe tugende. Twihute akanyenyeri Twanze kanjye akanyenyeri. katarajyamo ivumbi. Narebe mubikurikirane vuba. Mukoboyi. Mwese man. Si fresh. Man, wa mukoboyi bita Jado namuzi. Niko turi mu bice bya. Uri muri ukunda kwambara muri Lunette. Yes. Ndamuzi. Siko mbeshye, man. Mupanze iki? Agufite nimero ziwe se? Eh. Ubunga nazo. Yandikemo ntari 079 35 66 518. 518. Umukobwa we yarambeshye. Mama? Ese rero reka. Tumeze mana. Ntuzi ko uko urumbeshye mana. Yes. Umwe afite gahunda mana ahubwo wese ndo wari ugiye. Umwe afite gahunda mani wa mukapu nawe ibyo byasi byaciyemo. Radiyo niba ari iyawe nawe yagiye ngo nyizane. Tibuka ntari bisawa sawa. Ngo araje reka nsinzire. Uruso rugiye he? Ahise mani gutamfuriza nyine ngo umuntu ari kubwabwira mani sifata. Kwa mukubari nawe bandabuje buriye n'ibitabaho. Ariko nyine niyo ngiyo asanzwe nyine. Uramuzi nawe kuva kera? Iyo muvuganye gahunda nyine mvaho gake cyane ariko. Mfasha gutya mbanze nkamure. Ndabaza abantu b'i Kigali ndabazi. Ntari bimana. Niba ari inzoga nyinshi, niba ari ibiki se. So kwa tezera mukoboyi. Nanzi kwagiye. Ndebe niwe cyiza. Niko. Ura rugiye he? Jene wanjye aba yatabanyitse. Nari nkubwiye ngo iki? 400,000 mana ubyitejeje. 400,000 kuko buri kidamu wakigendera. 400. Bigoye mwana. Usoma mukaposidore yawe yatenga mwe ni yawe. Niwe byakemutse so. None se bwo ngutamira ngo gahunda tujye nawe tujyemo nyine tugire bagutware nawe. Yakande ahubwo tugende vuba. Ako kajotse. Buretse mani banze bansohoreze njyewe. Baba bari bugusoreza icyo ni ikibazo. Iyi waje mbere. Uretse niba ari zari. Nyine komisiyo ni kimwe ufite gahunda se? Ibyo nta kibazo nibishaka 5,000 ntari. Uretse nyine mbanze nibyiringire nawe. Nese wese uje ubu 5,000. Ikiro cyane kanyere. None se njye ubwo None se ngo bimeze Igikombe 5,000. Bashaka ngo ugiye kuzana ndasera ngasira ibizima nyine. Nyine wowe ugomba kumva abadamu babiri kumva bahura n'ikimeri. Mani kandi njye twumvikanye. Mukunda ibiceri. Kumva se cyo bitinde mani bimureke n'umuretse. Ndetse afite gahunda. Afite gahunda. Oh, mani se nabanje kumureba gusa mani nabwo wegera. Cyangwa se reka tujyane mbanze ndebe. Mani yashyire. Okay, buretse ntari. Ese ngo ngende ute mwana? Ubu ngende. Nawe twumvikanye nagutegereje. Bambwira nimero zawe. 7-8. Nawe andika nimero. Nagutegereje. 7-8. Nandika nimero mwishyura se ngende nawe ngiye kandi kujyana iyo nguyu. 172. Yego. Andikaho 500. Andika nawe nimero ari yohereza nari. Yohereza ngende aho mu cyakajya kujyana iyo nguyu. Ujye kujyana iyo nguyu. Oya nawe shyiraho nta kibazo ngi kibazo ari kwase. Ntabwo nacyo kugenda. Sinanarasaza. Ubu shyize icyo. Ntabwo ntacyo tutari bunjyane mwana. Mwese ujye kujyana iyo nguyu kandi twumvikanye njyewe none ngo unyashyireho. Wowe witinzeho. Wowe nta gahunda ugira mwana. Ntabwo gutya nyine. Maze mumenye niba ari mu rugo rati. Maze mwana umujyama turumvikanye njyewe nujya kujyana umujyama nujya Ese mabuja. Uri mu rugo? Wowe wica gahunda z'abantu. Baravuga ngo amafaranga niyo akora tuza. Amafaranga niyo akora. Iwe mujama namubonye. Njyewe nubwo ari make ariko nanjye ndayafite. Sawa narebe musange wari kumwe. Muhaye make yawe turebe. Mwana ibyo mujye mubyibona. Yamuhe nyine. Ahubwo gungaho gutyo umuntu aba agucitse. Yafanga nibwo akiza, yafanga nibwo akiza, tugenda. Ntari ibiki. Gusa ufite gahunda wowe nyine, urukumva, ariko ho ni makeya. Gushaka amafaranga. Ho ni makeya. Ushaka Nyine umuntu aba amafaranga. yishyura makeya. Njye ntabwo wansanga hano man, njye ngiye guhiga man. Oye, imodoka iri hafi we, ayo mu modoka no hepfo. Ushaka amafaranga wowe, shaka amafaranga. Twumvikanye mbere, none no mujye muramujyanye, njyewe nijye usigaye kandi twumvikanye mbere. Amafaranga. Ngaho kankwereka. Agomba kugutegereza. Reka nawe ngwe nimero mwivuganire n'undi mumere ugenda nakomisirira. Ahubwo zino ni umugabo. Reka 078. Aho ngaho wenda waba unkoreye umuti. 87. 87. 95. 95. Muri abatekamutwe cyangwa muri aba? Nimero 07. Ndashyira amafaranga ntaranabona n'ibindi. 95 ni imibare y'inimero. Reka. N'amafaranga. Babare kunsebya we. Umva, singaho tumurabura nyine, wumve nyine. Kunsebya nawe. Wowe turi buze kugahuza. Wowe. Uretse man, uretse. Nawe rero. Halo. None ngo bimeze bite? Bite nyine, amayinite yawe arambwira ngo murabure nyine turebe ibyo ari byo. Kuri za gahunda nyine zanyu tuzizi. Murabura si. Mbese mutanga angahe? Ibihumbi desi. Ese ubwo desi umuntu urumva yakora akayasaga ku bihumbi desi byonyine? Wowe ntari. None se ni mu kahe gace? Ahandi kuhabona ntari ngo reka yanabuze bukene, reka nzi ntari bimukorezeho vuba vuba turebe ibyo ari byo. Ubundi Okay, reka ngukupe ntari wasi. Reka ngukupe nze mpite manuka ntari biduhure. Ntari reka manuke ntari. Ubwo nyine natwe turagahuza. Ariko nyine gushyiraho nyine agace, gushyiraho agace nyine. Sibyo? Mwese mbase, nturye. Nturye.